Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Showbiz Today. Nitwa Mike Karangwa, ndabashimira mwese kuba mukomeje kudukurikira, abo mu Rwanda, abo mu mahanga. Turabashimira by'umwihariko abari mu bihugu byo hanze, nabonye mwaranyandikiye muri benshi muri no minsi, ndabashimira cyane. Uyu munsi rero tujya kuganira n'umubyeyi, umuhanzi legend, ntago nawe nabona uko mubabwira, ngira ngo abenshi muramuzi. Iyo umuntu avuze Maria Yohana, iryo zina murarizi uburyo buhagije. Niwe turi kumwe kuri uyu munsi, ikaze mu kiganiro cyacu kuri uyu munsi. Murakoze, muraho neza, amahoro rwose, turi amahoro. Turashimira Imana ikomeje kudutiza muri nkanjye cyane. Amakuru y'iminsi se n'ubuhanzi n'akazi gasanzwe? Turabo turakora ubuhanzi ni buhoro, kubera nsigaye mfite akazi kadatuma nihuta cyane muri ibyo, ariko kandi ntabwo bimbuza kuririmba kuko ndanabikunda. Ni nayo mpamvu nacyo kibazo cya mbere nashaka kubaza. Hari igihe abantu benshi bibaza Maria Yohana ko tumubona mu makonseri rimwe na rimwe gusa, ubundi ntitwumve n'indirimbo ze nshyashya. Ese umuziki aracyawukora? Bimeze bite? Ndawukora ariko cyane mpugiye muri Ballet National, kuko nsigaye ndi umutoza. Noneho na Muyango yanguramuzi, noneho rero akenshi tuba turi dufite akazi bituma umuntu atabona akanya gatarushye n'imyaka yacu karambarara ariko kandi ntabwo tujya ducogora kuba twaririmba. Ngira ngo n'ubundi abatakubona nibabona Ballet National bajye bamenya ko uhari, bamenye ko mpari, bamenye ko nzamura umuco. Ntashaka kubyina bya bindi babyina bazungazunga amaboko, oya, turacyashaka elegance y'abana bacu bo muri Ballet National, ari intore, ari abakobwa. Ariko tugiye kuri iki kintu cya elegance, ubundi elegance cyangwa kwerekana umubyimba, kubyina gushayaya, niyo ari style y'abanyarwanda isanzwe nziza, ngiye by'umwihariko nanabikunda. Ariko uyu munsi tubona influence y'imbyino nyinshi, abantu ubona amatorero menshi asigaye abyina imbyino nyinshi zitandukanye, harimo n'abadatinya kuvuga bati oya biriya ntituri bubirebe. Ubona byaratewe n'iki, byavurwa n'iki? Sinzi, hari ubwo bavuga ngo ni style n'abanyamahanga iyo baje barabikunda, ndetse banza hari n'abanyarwanda babikunda, ariko usanga ntabwo nabyo byaratuyobeye. Uretse ko iyo baje muri Ballet National, ubundi Ballet National dufata abantu mu matorero yose tukakoramo itorero rimwe, akaba ariryo rikora muri events z'abayobozi n'abashyitsi baje. Ariko ntidutuma bakora bya bindi bakora mu matorero yabo, kuko tubona ko atari umuco. Ubu rero noneho ni gute umuntu ya niki umuntu yakora nkawe, yenda urakuze wabonye byinshi cyane by'umwihariko muri ibijyanye n'umuco nyarwanda, niki umuntu yakora kugira ngo apreserve imbyino zacu gakondo ntizicike burundu, cyane cyane ko tubona ko amatorero menshi agenda aza ariko za mbyino zikagenda zicika, ubona hakorwa iki? Nkawe nk'inama umuntu akugishije inama? Twebwe muri Ballet National nicyo dushinzwe cyangwa minisiteri yacu, ukomeza umuco ukawupfumbatiza ntugucike, kuko turagerageza mu by'ukuri, ariko ntabwo tujya mu mitima ya bose, ariko abafite amatorero nibo bari bakwiye kubyitaho cyane. Noneho n'ababyeyi bakaba babwira abana bati hari ibyo mubyina bitari byo, muzahindure, ariko cyane abafite amatorero nibo bakwiye guhindura imikorere yacu y'abanyarwanda, uko babyina umuco wacu ntugende. Reka kugira ngo dusoze mbere yaho si twatandukana ntanakubajije ikibazo by'umwihariko nk'umubyeyi, turabona mu Rwanda umuco wacu ugenda uba influence n'umuco w'amahanga, by'umwihariko ngira ngo twakoranye n'igihe kinini muri Miss Rwanda, tubona haba mu bisubizo twagendaga tubona abakobwa baduha cyangwa se imyitwarire, ukabona ko hari indero igenda itakara. Uyu munsi ababyeyi bacu b'abanyarwanda, cyane cyane abamama cyangwa se ababyeyi b'abagore n'abakobwa bakiri bato, ni nk'iki wababwira
bakwiye kwitondera gituruka ku mico y'ahandi kugira ngo tugumane yakaranga wa mwimerere w'umuco wacu ntucike ngo usange umukobwa wasigaye yambara yenda uburyo budakwiye cyangwa se butaboneye bijyanye na n'iby'igihugu cyacu kigena n'imvugo muri sosiyete n'uko umuntu yitwara ibyo byose inama nk'umubyeyi ndayibanza mu bana bagerageze kutwumvira kuko turayibona ko ariho ibidashobotse ariko umubyeyi umwana asanga agomba kugendana mu mico ye babigize nka nk'ibi dufite bya za computer za WhatsApp na twatundi twose dukurikiraho bakumva ba uwo muco bawujyana bawugendana nk'utwo tuntu kandi ntaho bihuriye ibyo ni iby'ubwenge mu mutwe ariko ibitwerekeyeho twebwe nk'umuco wacu nibihanganye batwumva mu kutwumva ni iki ni ukumva icyo tubabwira ngo twe tubereyeho inyuguti ebyiri reka niba umubyeyi akubwiye reka gerageza ubyumve wumve ko atakubeshya nta gushuka nta mubyeyi ushuka umwana ariko umwana aramunanira nibatwumvire ababyeyi ntacyo badakora hanyuma ubu ku myaka ufite yenda nanjye nakumenye kera ko by'umwihariko nagiye nkurikirana hari indangagaciro no kuba sosiyete nyarwanda ikuzi hari indangagaciro wagiye ugenderaho uyu munsi ni iki cyagufashije mu buzima ni izihe ingingo z'ingenzi zagufashije mu buzima ukazigenderaho kugeza ubu ku buryo n'abantu bakigufata nk'umuntu wiyubashye wubashywe muri sosiyete nyarwanda ni iki cyagufashije ku buryo n'umwana ukiri muto udukurikiye nonaha cyangwa se n'umubyeyi yabwira umwana we ati ibi bintu uzabigendereho nawe bizagufasha nicyo wakivuze ni impanuro z'ababyeyi data yaratubwiye yaramaze gukura ariko yaguye no aratubwira ati mbabwiye ibintu bitatu muzakunda imana mukundane ntimuzata agaciro naho ngendera